Halo, muraho neza, nshuti bakunzi banjye kandi bakunzi b'ijambo ry'Imana, bakunzi ba Women in God's Ministry, umwami wacu Yesu Kristo nashimwe kandi ahimbazwe. Amazina yanjye ni Mukeshimana Valentina, mpaye ikaze abasangwa n'abashyitsi, abantu mwese mubonye ubwa mbere iyi channel yacu, mubonye bwa mbere video yanjye, mbahaye ikaze kandi nukuri nishimiye kubana namwe. Nishimiye ndetse nshimiye Imana ko ufunguye video yanjye. Imana iguha umugisha. Nongeye gushimira Imana cyane kubwo abasubscribers bose Imana imaze kuduha, abagize umuryango wa Women in God's Ministry bakomeje kugenda baguka, umuryango wiyongera. Imana ni ukuri mwese mwumve ko mbasabiye umugisha, Imana ibaha umugisha uko mumaze kuba 61. Mfite icyizere ko hamwe n'Imana tuzagera kure cyane hashoboka. Ndasaba kandi abantu muje kugira ngo namwe mudutere inkunga, mudushyigikira muri uyu murimo cyane igambiriye kugicishwaho ubutumwa bwa Gikristo, bugamije kudufasha twese gukora mu buryo bw'umwuka no kongera ubusabane bwacu n'Imana. Reka rero twihute dusome ijambo ry'Imana. Uyu munsi turi busome, turi burisange muri Luka ibice ni 10, umurongo wa 17 dusoreze kuri 21. Mbere yuko dusoma, reka tubanze dusenge nk'umuco wacu dusanganywe kuri Women in God's Ministry. Mana yera, Mana yo mu ijuru, Uwiteka muremyi wacu, data wa twese mwiza, Mana turakubashye kandi Mana turakubarariye, nushyirwe hejuru. Tugushimiye neza yawe, tugushimiye ibitangaza byawe, tugushimiye kuba mu ruhande rwacu, Mana nyiringabo Imana, tukaba tugihumeka umwuka w'abazima, ari jyewe, ari abareba iki kiganiro, Mana ari abasubscribers ba Women in God's Ministry. Ndagushimiye ko mwami bose ubazi kandi ineza yawe yabayanye nabo muri iki cyumweru cyose. Mana nubihimbarizwe. Turagarutse rero mukunzi mwiza, nutwemerera Uwiteka, erega kuvuga ibyawe ntago byoroshye kuko uri umwami udakwiriye kuvogerwa. Nuko rero nutwemerera uduhe kuvuga ibyo dushize amanga, kandi uduhe umwuka w'ubwenge, mwuka wera abane natwe. Mu izina rya Yesu turinde kirogoye hose umwanzi Satani. Mana nyiringabo, uri bwumvira ijambo n'ureba iyi video, ndagusabye ngo umuhe umugisha wawe kandi amazina yandika mu gitabo cy'ubugingo. Urakoze Yesu, icyubahiro kibikiye mu izina ryawe rifite ubutware. Amen. Murakoze cyane bakunzi banjye kandi bakunzi ba Women in God's Ministry. Amagambo turi busome uyu munsi, umutwe w'amagambo aravuga ngo intumwa 70 zigaruka. Reka dusome. Nuko abo 70 bagaruka bishima bati, databuja, abadayimoni nabo baratwumvira mu izina ryawe. Arababwira ati, nabonye Satani avuye mu ijuru agwa asa n'umurabyo. Yesu arababwira ati, nabonye Satani avuye mu ijuru agwa asa n'umurabyo. 19. Dore mbahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka na sikoropiyo n'imbaraga z'umwanzi zose, kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. 20. Ariko ntimwishimire yuko abadayimoni babumvira, ahubwo mwishimire yuko amazina yanyu yanditswe mu ijuru. Muri uwo mwanya yishimira cyane mu mwuka wera, aravuga ati, ndagushimira Data, mwami w'ijuru n'isi, kuko ibyo wabihisha abanyabwenge n'abahanga ukabimenyesha abana bato. Ni koko Data, kuko ariko wabishatse. Amen. Bakunzi banjye kandi bakunzi b'ijambo ry'Imana, nshuti bakunzi b'umusaraba, nukuri aya magambo araryoshye muri iyi minsi. Ndi mu bihe byiza byo kongera kwibuka imbaraga z'Imana ndetse n'imbaraga za Satani. Ndi mu bihe byiza byo kongera kwibutsa ndetse no kwibutsa abantu ko Imana twiringira, Imana yaremye ijuru n'isi, Data nyir'ibihe, ko afite imbaraga zisumbije imbaraga z'ubwami bw'umwijima. Ndi mu bihe byiza byo kongera kuganira n'abantu, nkabibutsa yuko twese dufite ubutware. Izi ntumwa zaramubwiye ngo twirukanye abadayimoni, nabo baratwumvira mu izina ryawe. Ubutware dufite buva he? Mu izina rya Yesu.
mu izina rya Yesu. Izina rifite imbaraga, izina rifite ubutware, iri zina narisanganye ububasha n'ubushobozi ntabasha kugusobanura. Mu iyerekwa iri zina nariboneyemo byinshi, ibitangaza byinshi n'ibimenyetso. Iri zina ribasha kuzura abapfuye bakongera bagasubiramo ubuzima. Iri zina ririmo imihoro n'imipanga, inkota zibasha kuturwanirira mu gihe utewe. Dufite ubutware rero, dufite n'ubushobozi. Ariko umuririmbyi we yaravuze ngo iyo twizeye amagambo ya Yesu, ngo kwa Yesu dufiteyo ubutware ndetse n'ububasha n'ubushobozi. Iri zina kugira ngo uzarikoreshe rikumvire, niba wirukanaga umwuka w'uburwayi, niba ari abo badayimoni uri kwirukana kugira ngo bashe kugenda no guhunga, kugira ngo uzarikoreshe rikumvire, ugomba kuba password ya mbere, ugomba kuba warabanje kuryakira, warakiriye nyiraryo, umwana w'Imana nzima, waramwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, waramaze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ugakurikizaho bya bindi byose uwizera agomba gukurikizaho. Ubwo nta bindi nshatse kuvuga, ni ukuva mu byaha. Ni ukuva mu byaha, kuko icyaha nicyo kintu cyonyine kidutandukanya n'urukundo rw'Imana, nicyo kintu cyonyine kidutandukanya n'ubutware bwacu dufite kwa Yesu. Nubwo waba waramwakiriye ugasubira mu byaha, igihe izi mbaraga zizagutera ntabwo uzagira ubushobozi bwo kuzirukana ukoresheje rya zina, kuko wowe na rya zina hagati yawe nawe harimo bariya, harimo ikintu kibatandukanye. Niyo mpamvu rero Imana iduha imbaraga. Umuririmbyi yaravuze ngo twambare imbaraga rwose kugira ngo tubashe kurwana n'umwanzi Satani. Imana iduha imbaraga zo kuva mu cyaha, kuko iyo uguye mu cyaha ni weakness ya mbere umwanzi Satani aba abonye ku buzima bwawe, akabona aho yinjirira. Yesu rero niho yababwiye ati nubwo mwirukanye abadayimoni mu izina ryanjye bakabumvira, niho yababwiye ati dore mbahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka na sikoropiyo n'imbaraga z'umwanzi zose, kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. Ariko ni hejuru gato y'aho Yesu yari amaze kubabwira ati nabonye Satani avuye mu ijuru maze agwa asa n'umurabyo. Umurabyo murawuzi? Umurabyo umva mu masegonda uba umaze gucaho, uzareba umurabyo nyine ukuntu ukubita rimwe ukaba wagiye. Uwo ni we Satani, asa n'umurabyo, agwa asa n'umurabyo. Amaso yacu ntabasha kumubona, ariko kukunagaho ikigeragezo, kukunagaho intambara, abikora gato cyane, ugasigara urwana n'ingaruka igihe kirekire. Nshuti yanjye rero, icyo nshaka kubabwira si ukubatangariza imbaraga za Satani, kuko Yesu yarazivuze. Urumva kugira ngo agwe asa n'umurabyo, afite umuvuduko mwinshi cyane, ntago ari kure y'ubuzima bwacu cyane. Turi kumwe nawe hano mu isi, yaguye mu isi, niko Yesu yatubwiye. Ni nacyo cyatumye Yesu avuga ngo mbahaye ubutware bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo. Akenshi iri Satani nko mu mayerekwa, akenshi hari igihe aza mu ishusho y'ibyo bikururuka, inzoka ndetse n'izindi nyamaswa zitandukanye, ariko cyane cyane inzoka yagiye iba ishusho ya Satani, ishusho y'umwanzi. Rero icyo nshatse kubabwira, umuntu wajyaga urwana n'ibitero ukabona ibitero biguteye ubwoba, ndagira ngo nkwibutse ko ufite ubutware kwa Yesu, ufite ubushobozi ukoresheje izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Muri we harimo imbaraga zitsinda, muri we harimo imbaraga zirya izindi, muri we harimo imbaraga ziguhesha gukandagirira hasi Satani n'abadayimoni be. Bamwe bajya baza bihinduye amasura y'abantu, ukabona yabayemo umugabo, ukabona yabayemo umugore, ukavuga ati uyu ni umuntu nyamuntu, ariko mwiyereko wamusobanukira ugasanga si umuntu nyamuntu. Menya ko ufite ubutware n'imbaraga zo kumukandagira ku mutwe, menya ko ufite ubutware n'imbaraga n'ubushobozi zo kumushwanyaguza ukoresheje rya zina, ari ryo zina rya Yesu. Nk'uko intumwa zavuze ngo dukoresheje izina ryawe twabashe kwirukana abadayimoni. Iri zina ni ryiza rero, turikunde, twitoze kurikoresha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Uko turikoresha hanze ku buzima bwacu bwa buri munsi, uko tugira mind yacu iri clear kuri ibyo bintu, uko twemera kumva no gusobanukirwa izi ntambara zo mu buryo bw'umwuka, ni nako umwuka wacu agenda agwiza imbaraga, agenda arushaho gusobanukirwa igihe ibyo bitero bije, kuko ntabwo bizagutera mu mubiri gutyo ubireba, bizagutera mu buryo bw'umwuka, kuko umuntu harimo ibice byinshi, harimo uyu mubiri tureba, ariko hari n'umwuka kuri we. Uwo mwuka niwo urwanwa, umwuka urwanya uwundi mwuka, ingaruka z'ibyabereye mu mwuka tukazibona mu mubiri.
hari ibyo tudasobanukirwa ngo tumenye ko ariho byaturutse, ariko akenshi ibyo tubona byose ni rezilita ziba zaraturutse mu byabereye mu mwuka, mu bitagaragara. Ibitagaragara nibyo bibyara ibigaragara. Twambare imbaraga rero zo guhangana n'umwanzi, kandi twizere ko dufite ubutware kwa Yesu, nk'uko intumwa zatahanye umunezero zikavuga ziti twabarwanyije databuja abadayimoni, twabategetse nabo baratwumvira. Nta muntu n'umwe utakishimira kubona intsinzi ari ye mu gihe yari afite intambara, ukabona iyo ntambaro uyirangije amahoro. Ni bimwe mu bintu binezeza umutima w'umuntu. Nubona Imana itangiye kuguha imbaraga, ikakwambika imbaraga, ugakoresha izina rya Yesu mu bitero byari byaguteye, ari ibya nijoro usinziriye, ukabasha kubitsinda bigasubiranayo ubusa, ujye ubyuka ushima Imana cyane, wiramburire amaboko, wibwire uti Imana icyubahiro ni icye, kuko ari we wabanye nanjye. Dawidi we yaravuze ngo umwami wanjye niwe unyigisha kurwana. Nta muhanga muri uru rugendo, twese twigishwa n'umwami Imana. Reka rero dukomeze guca bugufi, twigire imbere yayo, kandi twigire ku ijambo ryayo, tuyisabe tuyinginga kugira ngo ikomeze ibane natwe, iturwanire kandi tuneshereze ndetse idushoboze. Ariko tukiri muri iyi si, twese turi abasirikare ba Yesu, twarobanuwe nawe kugira ngo twiyereke imbere kandi dukore umurimo neza. Twese tucyambaye umubiri w'inyama n'amaraso, mumenye ko ari umwambaro mwiza w'urugamba twambaye. Mu buryo bwose butandukanye turwana muri uru rugamba, Imana itwambika imbaraga zo kunesha ndetse no kuzasohoza amahoro. Murakoze cyane rero, ndabakunda. Turi kumwe ku wundi munsi nk'iki gihe, turi kumwe mu ijambo ry'Imana. Imana ikomeze kutugira neza, Imana ikomeze kubashyigikira. Ndabakunda.